Mukunzi wa Ituze 250 mushimira cyane yuko ubashije kudukunda kandi ukabana natwe gatanu kuri gatanu. Mushimire cyane wowe rero ukigera ku Ituze 250 wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kugerwaho n'amakuru y'ingenzi kandi agezweho yindi Queen of Trends. Hanyuma rero iyi ni Ituze 250 nk'uko bisanzwe rero kaze cyane mu mwanya wacu aho tugenda turebera hamwe amakuru agezweho kandi arimo gucaracara agishyushye. Kamubwire ngo uko muhangayitse natwe biraduhangayikishije. Iri ni ijambo rero ryavuzwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, aho rero yahumurizaga abasizwe heru n'ibiza byabaye muri iki gihe gitambutse hirya no hino mu turere dutandukanye tw'igihugu cyacu. Inkuru irakomeza rero ikavuga iti Perezida Paul Kagame yasuye akarere ka Rubavu, by'umwihariko uduce twibasiwe n'ibiza turimo Mahoko, Funda na Nyundo. Aganira n'abaturage bacumbikiwe kuri site ya Nyemeramihigo, arabahumuriza abizeza kandi ko leta izakomeza kubaba hafi kugeza igihe noneho bazaba bamerewe neza. Umukuru w'igihugu yarebye uburyo umugezi wa Sebeya wateje ingorane zikomeye, kuko rero ngo wuzuye amazi agakwira mu bice byo hafi aho cyangwa se mu bice bikikije uwo mugezi, bigatuma rero inzu za bamwe zirengerwa, bikageza naho bamwe mu bawukikije cyangwa bamwe mu bawuturiye babura ubuzima bwabo. Perezida Paul Kagame yasuye kandi ishuri rya Centre Scolaire de Nyundo rikunda rero kwibasirwa n'ibiza, asuhuza abanyeshuri bari kwiga, ababaza amakuru yabo. Hanyuma rero ubwo umukuru w'igihugu yageraga kuri site ya Nyemeramihigo, abaturage bahacumbikiwe bamwakiranye urugwiro mu mashyi menshi n'impundu, ndetse ntibifuzaga ko agenda. Yahageze rero imvura itangiye kugwa, ntiyicara ahubwo ahita abagezaho ubutumwa yari yabageneye. Mu magambo ye rero yagize ati, naje hano hamwe n'abandi bayobozi ariko byari ukubasura, kubasuhuza no kubihanganisha kugira ngo mukomeze mwihangane nk'uko n'ubundi mwihanganye. Ibiza byaratugwiririye, imyuzure, inzu zirangirika, twatakaje abacu ari nacyo kibazo cyane. Yakomeje kandi avuga ko yakoze uru rugendo kugira ngo abwire abo baturage ko yifatanyije nabo kandi ko abatekerezaho kenshi gashoboka. Ati cyanzanye hano cyari ukubasura kandi ngira ngo mbabwire ko tubatekereza, uko muhangayitse natwe biraduhangayikishije. Yavuze kandi ko leta iri gukora ibishoboka byose kugira ngo aba baturage bafashwe muri ibi bihe bitaboroheye, kandi ko yizeye ko mu gihe gito bazaba babashije gusubira mu byabo. Ati dushakisha ibishoboka byose kugira ngo dushobore kubafasha muri ibi bihe bitoroshye murimo, ndetse mu gihe gito gishoboka abashobora gusubira mu byabo bashobore kuba babisubiramo. Ariko ubu cyane cyane turacyahanganye no kugira ngo mushobore kugira ubuzima no muri iki gihe mutari mu ngo zanyu cyangwa se mudashobora kwikorera imirimo yanyu mukora. Perezida Paul Kagame kandi yavuze ko aho bitagenze neza inzego z'ubuyobozi ziteguye gukosora no gukora byiza kurushaho. Mu magambo ye yagize ati, turagira ngo ibidushobokera byose tubikore uko bishobotse, cyane cyane gufasha abana, impinja zidafite icyo kurya, ababyeyi babo ndetse n'abandi. Ibi rwose turabyihutisha. Yabwiye aba baturage ko ibiza byagwiririye igihugu ntacyo cyari gukora ngo bitaba, ariko ko bigishoboka ari ugufasha abagizweho ingaruka zabyo. Ubwo ngubwo yavugaga ibiza. Yakomeje kandi agira ati, ntacyo twari gukora ngo tubuze imyuzure cyangwa imvura nyinshi kugwa, ariko gufasha abariho abashoboye kubikira, ibyo byo biri mu bushobozi bwacu, tugomba kubikora kandi vuba. Perezida Paul Kagame yavuze ko yasuye ibikorwa bitandukanye akabona uko byangiritse, ariko kandi ko hatangiye gahunda yo kubisana mu gihe cya vuba. Mu magambo ye yagize ati, nafashe umwanya ngenda mbona ibyagiye byangirika, ari inzu, amashuri, inganda ndetse n'ibindi. Ni byinshi rwose hano muri aka karere, hari n'utundi turere tumeze gutya. Mutwihanganire rero namwe mwihangane, hanyuma dukorere hamwe, ibi biza turabitsinda nk'ibindi byose. Umuturage witwa Nirere Marie Chantal yasabye umukuru w'igihugu ko Sebeya yabungwabungwa ku buryo itakongera guteza ibibazo, kuko ngo ariyo nyirabayazana yo kuba bari mu nkambi. Perezida Paul Kagame yamwijeje ko bigiye gukorwa kandi vuba. Yasabye kandi Perezida wa Repubulika ko bafashwa ku buryo mu mashuri abana babo bakoherezwamo
ku mafaranga y'ishuri kuko ibyari kuvamo ubwishyu byangiritse. Umukuru w'igihugu rero yamusubije ati ibyo ntabwo bigoye. Nteziyaremye Feza nawe ni umuturage wapfushije umugore asigarana uruhinja rw'amezi 6. Yashimiye umukuru w'igihugu amubwira ko ubu afite aho kuba kandi ahabwa amata yo guha uruhinja ndetse n'ibindi bikenewe. Umukuru w'igihugu yasuye utu duce ari kumwe n'abandi bayobozi barimo Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Marie Solange Kayisire, Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Claude Musabyimana, Minisitiri w'ibidukikije Jean d'Arc Mujawamariya, Minisitiri w'umutekano Alfred Gasana ndetse na Minisitiri w'ibikorwa remezo Ernest Nsabimana ndetse n'abandi bayobozi batandukanye. Hari kandi umugaba mukuru w'ingabo General Jean Bosco Kazura, umuyobozi mukuru wa polisi DCG Felix Namuhoranye, Guverineri w'intara y'Iburengerazuba François Habitegeko ndetse n'abandi. Mbere yo kuva kuri iyi site, Perezida Paul Kagame yasuye inkamba aba baturage bari kubamo yerikwa kandi uburyo bari gufashwa. Reka ngushimire cyane mukunzi wa Ituze 250, mubwire ngo aya ni amakuru abacaracara kandi agezweho. Mubwire ko wari uri kumwe na Queen of Trends, hanyuma rero mubwire ko ukwiye gukora subscribe kuko icyambere ni amakuru. Udafite amakuru nta kintu uba ufite. Reka ngushimire rero mubwire ngo urakoze cyane ko twabanye. Ntuzajye ujye kure ya Ituze 250 kuko ibigufitiye amakuru agezweho kandi ingenzi. Ciao ciao.